Reka nongere ngo ikaze ukomeje gukurikirana amakuru arambuye, amakuru y'ibyegera, amakuru agiye atandukanye hano kuri Film Entertainment. Kandi mwese gukora subscribe mbere yuko dutangira, kugira ngo dukomeze tubane mu yandi makuru kandi gatanu. Kandi iyi ngiyi ni ibaruwa isohotse aka kanya turimo kuvugana, aka kanya urimo kubyumva, ye Yampano yanditse abafana be, media muri rusange ndetse n'Abanyarwanda muri rusange. Reka nyigusomere kugira ngo yumve neza. Mu bafana banjye, itangazamakuru n'umuryango w'Abanyarwanda wose, nanditse ibi n'umutima ubabaye nka Yampano, umuhanzi mwashyigikiye kandi mwishimira mu rugendo rwanjye umuziki. Mbere na mbere ndashaka gusaba imbabazi bivuye ku mutima ku bw'agahinda n'umubabaro byatewe n'ibyabaye vuba aha byo gushyira ahagaragara video yihariye ku buryo bidakurikije amategeko. Ibi byabaye ihohoterwa rikomeye kandi ribabaza cyane, kandi ndicuza nanasaba imbabazi uwo ari we wese iyi video yaba yagezeho. Abafana banjye, itangazamakuru ndetse n'umuryango wacu w'Abanyarwanda rusange ufite indangagaciro zo kwiyubaha. Ikirego kiri gukorwa iperereza n'inzego zibishinzwe na polisi zirimo gukora umwete kugira ngo zimenye ukuri kandi zihane ababigizemo uruhare. Ndafatanya nabo byimazeyo kandi nizeye inzira yo gutanga ubutabera. Hagati aho ndasaba buri wese, cyane cyane abashobora kuba bagisigaranye cyangwa bakwirakwiza video, kubihagarika ako kanya. Ibikorwa nk'ibi ntabwo byemewe, ahubwo ni ibinyuranyije n'amategeko, ko bikomeje kwangiza ubuzima bwite n'isura yanjye nk'umuhanzi. Twubake umuco wacu w'umuntu rusange nk'Abanyarwanda, aho duterana inkunga aho gusenya, aho gukura amacakubiri. Ndasaba ko twibanda gukurikirana no gutera imbere. Ku bafana banjye, urukundo rwanyu n'inkunga byanyu ryambere ishingiro ni iry'intsinzi yanjye, kandi niyemeje gukomeza guhanga umuziki mwiza uduhuza. Ndasezeranya ko nzabivamo nkomeye cyane, mpanga indirimbo zubaka n'umuryango nyarwanda. Ngira ngo murabizi ko video za Yampano zasakajwe, kandi ndetse twagiye tunabikuraho ibyegeranyo byinshi twagiye tubivugaho kenshi. Iyi ngiyi ni ibaruwa yanditse ageza ku Banyarwanda muri rusange, ageza ku banyamakuru muri rusange. Ngira ngo murimo kumva agahinda, umubabaro ndetse n'ubutumwa yagiye atangira muri iyi baruwa. Ndagira ngo rero musabe gukora subscribe hano kuri YouTube channel kugira ngo uzajye ubona n'amakuru kandi gatanu ku kandi. Murakoze.